Abraham. Isaba Abraham ni umugabo witwa Tera, ariko Tera navugwa cyane kubera ko Tera yabyaye Abraham, ariko isezerano Imana yagize yarigiranye na Abraham. Tera yabyaye abahungu batatu. Ubahungu batatu bari harimo uwitwa Abraham, nawe yitwaga Abraham mbere y'uko Imana imuha izina ikamwita Abraham. Icyo kimwe n'umugore yaje gushaka witwa Sara, ariko mbere yitwaga Sarai, nyuma aza kwitwa Sara. Abraham rero Imana imuvana mu gihugu cya Uri y'Abakarudaya, iramubwira ngo genda mu gihugu nzakwereka. Aragenda, agenda urugendo rurerure, ntabwo yari afite n'amateka maremare. Reka tugere igihe Abisirayeli bagiye mu Giputa, igihe kiragera bavayo, bavuyeyo bavanyweyo n'Imana, ariko bayobowe na Mose mu buryo bugaragara. Mose niwe wavuganaga n'Imana directement, yarangiza akazanira ubutumwa Abisirayeli. Igihe kiragera Mose arapfa, bari mu butayu. Mose apfuye, Abisirayeli bakomezanya na Yosuwa, kuko Yosuwa niwe wagendanaga na Mose. Imana ibwira Yosuwa mu gice cya mbere guhera ku murongo w'icyenda avuga ngo, uko nabanaga n'umugaragu wanjye Mose niko nzabana nawe, ntutinye, nzakugenda imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, abanzi bazagutera baturutse mu buryo bumwe nzabatatanya mu buryo burindwi, ndetse imuha amasezerano menshi, iramubwira ngo komera, yobora ubwoko bwanjye. Yosuwa arabayobora Abisirayeli muri Middle East, mu burasirazuba bwo hagati bw'isi. Abo ni bo bagombaga kujya, cyari igihugu cyabo, ariko nticyari igihugu gusa kiraho, cyari igihugu gituwe n'andi moko, amoko menshi cyane ayo ngayo twasomye manga. Bari abantu bahatuye, ariko cyari igihugu Imana yarabwiye ko izaba gakondo y'Abisirayeli. Yesu ashimwe cyane. Yagombaga kuba gakondo y'Abisirayeli, ariko ntibari gusanga ari igihugu gusa kiri aho ngaho cy'amatongo cyangwa kidafite abantu. Hari harimo amoko menshi yari ahatuye, kandi yari amaze n'imyaka myinshi, kandi yari amoko akomeye. Icyo byagombaga kubasaba, bari kugifata ari uko barwanye. Bwana sifiwe. Akaroma bivuga ngo rero haranira gakondo yawe. Guharanira bisaba imbaraga, bisaba kwitanga, bisaba kurwana, bisaba guhangana, bisaba guhangana n'isi, bisaba guhangana n'umubiri, bisaba guhangana na Satani, bisaba guhangana n'ibitekerezo, bisaba guhangana n'iterabwoba. Kugira ngo ugere muri gakondo, hari ibyo ugomba kubanza. Ibyo Pawulo avuga ngo ndasiganirwa, ndamaranira, ndirukankira kugira ngo mfate icyo Kristo yamfatiye. Ariko aravuga ngo sindagisingira ngo icyo nzi cyo gusa, ngo ndakirebe imbere, ngo ariko ngo nibagirwe ibiri inyuma. Amen, haleluya. Agakomeza kurusi, agakomeza kirukanka, agakomeza urugendo. Yabwiye Timoteyo, aramubwira ngo kwitoza ku by'umubiri bigira umumaro muri bike, ariko kwitoza mu by'umwuka bigira umumaro muri byinshi, kuko ngo bifite isezerano ry'igihe cya none n'igihe kizaza. Imana ihimbazwe. Kwitoza kugira ngo ugire ku kintu ugeraho, iyo ubikoreye mu mubiri ubona bikeya, ariko iyo ubikoreye mu mwuka ubona inyungu nyinshi. Ibyo rero guharanira. Abisirayeli bageze i Kanani bayobowe n'umugabo bita Yosuwa. Mose amaze gupfa, Yosuwa yabagiye imbere, Imana yarababwiye ngo nimugera ku nyanja ya Yorodani, muzakora iki kimenyetso? Abatambyi bari muri mwe bazagenda imbere batwaye isanduku ry'isezerano, baba banzirize mu mazi. Iyo ni inkuru ndende. Barambuka, bamaze kwambuka bageze i Kanani. Bagombaga kugera i Kanani, Abisirayeli ubundi ni imiryango 12, abahungu 12 ba Yakobo. Abo ni bo twita Abisirayeli. Ubundi iyo bavuze Abayuda, bavuze imiryango ibiri, umuryango wa Benyamini ndetse n'umuryango wa Yuda basigaye, ndetse n'indi miryango 10 yaje gutatana n'amateka yandi maremare. Nyuma y'urupfu rwa Salomo hari ibintu byabaye, ariko Abisirayeli bari imiryango 12, bagombaga kwambuka bakajya i Kanani. Buri muryango wagombaga guhabwa gakondo yawe. Amen. Ni ukuvuga ngo rero guharanira gufata gakondo vuze ntabwo ari ikintu cyoroshye. Aba bantu kugira ngo babone imisozi, byari mu isezerano ry'Imana. Ushobora kuvuga ngo Imana yasezeranije iki kintu, Imana yavuganye nanjye iki kintu. Waje muri Amerika warahageze, wagiye mu kazi urimo urakora, sinzi n'ibindi, wenda uri n'umunyeshuri, sinzi n'ibindi, wenda ufite n'insinzi, ariko gakondo cyangwa se umusozi Imana iguhaye ni umusozi urimo izindi mbaraga, utuwe n'abandi bantu, uriho ibindi bintu. Uba ugomba gusingira umugisha wawe, bisaba gukora, ndetse twebwe gakondo yacu ni mu ijuru. Urugendo rujya mu ijuru rurimo inzitane, rurimo ibigeragezo, rurimo ibibazo, rurimo intambara, rurimo ibintu bitandukanye.
ariko tugomba guharanira kuyisingira. Amen, haleluya. Tugakora icyo bisaba cyose. Abisirayeli bakoze iki kugira ngo bafate Kanani? Kanani byari byo juru ryabo, yari yo gakondo yabo yaha ku isi, yari amasezerano yabo yo kuzatura mu gihugu cy'amasezerano. Baragiye bararwara mu gihe cya Yosuwa. Yosuwa ni umuntu uzwi n'umunyentambara, umusirikare w'umunyentambara, yakoze intambara zikomeye cyane, ibitero bikomeye cyane. Yosuwa yayoboye Abisirayeli, bararwana batsinda ya moko, barayirukana. Ndetse muzi igitero cy'i Yeriko, cya gitero cy'i Yeriko cyari kiyobowe n'umugabo wita Yosuwa. Bazenguruka igice cy'i Yeriko, Yeriko ari umugi ukomeye cyane, ukomeye cyane. Inkike zirarituka. Muzi intambara yarwanye zivugwa mu gitabo cya Yosuwa no mu gitabo cy'abacamanza, intambara nyinshi cyane. Yosuwa arapfa, apfa atarapfa, hakaba hariho umugabo witwa Kaleb, ariwe dusomye ku murongo wa 20, ngo Kaleb bamuha i Heburoni nk'uko Mose yari yaravuze. Kaleb ntabwo yari mu bwoko bwa Isirayeli, muri gahunda zabo ntabwo yagombaga guhabwa umugabane. Ariko kubera ko yari mu batasi 12, Mose yigeze gutuma kujya gutata igihugu cy'i Kanani. 12, icumi baje bavuga inkuru z'iterabwoba. Abanyekanani n'abagabo barebare, ni banini, barabyibushe, bateye ubwoba. Twirebaga twebwe tukabona turi nk'inzige, twibonaga twebwe tutazi ibyo turi byo, twari tumeze nk'abantu bari aho ngaho gusa bazaturya. Muravuga ngo tuzambuka mu gihugu cy'amasezerano. Nabwiye ngo cyari i Kanani hari hatuwe n'amoko menshi cyane, amoko menshi atandukanye cyane, Abayebusi, amoko menshi cyane, Abaferezi bari batuye muri icyo gihugu, bari abantu bakomeye cyane. Abatasi icumi, kuko twavuga tuti mugende mujye kureba muri state wenda sinzi ya Washington, mujye kureba ukuntu hameze, wenda tuzimukireyo n'urugero. Abantu bakagenda Muhirwa na Patrick na Juvite ari batatu tubatumye. Genda muturebere muri state, murebe tuzi, murebe ukuntu hameze, murebe igihugu, murebe imisozi, murebe kirimba yabo, amasino n'ibindi, murebe n'amazu yabo ukuntu agurwa n'ibindi. Ibi ni abantu bareba, murebe n'akazi. Bagira bakavuga bati twageze Washington, icyo twabonye wenda n'amazu gusa ahenze, utuzi twabo turi kure no kudrivinga igihe kirekire. Ni igihugu cy'ubukonje n'imbeho, ni igihugu ibiki. Ndetse n'abantu bagituye batuye kuri iyo misozi ni abantu badakunda abandi bantu, wenda bameze nk'uko tumeze, ibintu nk'ibyo. Bagarura inkuru z'inca mugongo. Patrick na Muhirwa bakaza batubwira ayo makuru. Noneho Juvite akaza avuga ati nubwo ibintu bimeze gutyo, ariko njyewe nabonye ari ahantu ho gutura, ni ahantu hashoboka ko umuntu yahaba, inzu yaboneka, akazi karahari, ubuzima bwakunda, niyo mbeho yabona ihoraho. Ibi bizarangira, ni igihugu cyiza ahubwo kigezemo, kirimo n'amahirwe menshi. Imana ihimbazwe cyane. Aba bagabo rero b'icumi baraje bazana inkuru z'incamugongo, urwo n'urugero natanze. Abisirayeli bose bari bategereje ikintu Imana yababwiye cyo kuzabona gakondo yabo. Haleluya! Natwe dufite iki Imana yatubwiye? Ufite amasezerano y'Imana, ndetse turi mu rugendo rwo kujya mu ijuru. Ariko urugendo rwo kujya mu ijuru ni urugendo rurimo inkuru z'incamugongo. Ni urugendo rwo Kristo yagenze ajya mu rurembo Siyoni, ariko kugira ngo azarwinjiremo, yahuye na Apuloni yari akomeye cyane, yahuye n'Isayo gahinda gasaza gitangira urugendo, yahuye n'umugabo bita Apuloni amubaza uhereye ku itangira ry'urugendo rwiwe. Mu Kristo atangiye urugendo rwe, yahuye n'ibyamu tera ubwoba bwinshi, yagerageje ku musubiza inyuma, ariko we ntiyacitse intege namba. Yahuye na bwenge bw'isi amubwira inama mbi yo kugaruka. Yahuye na Apuloni, ndimba sinyizi neza. Bwana sifiwe! Amen! Narayibagiwe. Ariko yahuye n'ibyamuciye intege byinshi. Ngo harimo umugabo nzagura kariya gatabo nongere nsome witwa Bwenge bw'Isi. Amubwira ibintu byinshi, amubwira inama, aramubwira atari bugenda ntuzagerayo, ibiki n'ibiki, mukinega amubwira ibintu byinshi. Agera imbere ngo agera ku musozi w'ibitotsi ngo arasinzira, agera imbere ngo aza guta igitabo
wazagutamo umuzingo arafite arasinzira wibagirwa agera imbere ngo baramufunga aza kugera ngo aho yahuye n'intare wa ashaka gusubira yaravuga ko izintare zo ziramitara n'izinsiga ni inkuru ndende yo mu gatabo k'umugenzi aza kugera imbere ahura n'umugabo witwa Apuloni wa Apuloni ngo bararwana n'umugabo yari kidayimoni gikomeye cyane cyategaga abagenzi aza rero ngo kugitsinda ku imbaraga z'Imana muri urwo rugendo rw'iyongana naho yageze yakirwa mu nzu ngo bacumvikiramo abagenzi bamwereka ibimenyetso by'intwari zakoze ibitangaza inkoni ya Mose bamwereka ibintu byinshi arakomeza aza kunyura muri ibyo byose n'ibindi ariko biza kurangira yinjiye mu rurembo Siyoni Imana yabo icyubahiro haleluya amen uwo mugabo rero n'urugendo yakoze tutari bworoshe birimo n'ibindi ntavuze nibindi nibuka urugero narwo rwo kwisi rwo kugira ngo dusingire gakondo yacu nuko gukora umeze Abisirayeli Yosuwa ararwana n'abandi baratsinda uyu kanabu rero ni umwe mu bagabo babiri bari barazanye inkuru ikomeza abantu iwe na Yosuwa baraza baravuga ngo abagabo cumi bavuze none natwe tugiye kuvuga umwe aravuga ngo nibyo koko ibyo bavuze nibyo abagabo ni barebare ni banini bateye ubwoba n'abanyenambara barakomeye igihugu nuko kimeze ariko baravuga ngo niba Uwiteka atwishimira vuga ngo amena amen niba Uwiteka atwishimira igihugu tuzakigeramo gakondo yacu amasezerano tuzayinjiramo niba Uwiteka atwishimira bariya tuzabaryamo imitsima imitsima ahubwo mudahinduye tuzabarya mu nguri tuzabamira kubera ko turi kumwe n'Uwiteka niba Uwiteka atwishimira vuga ngo amena haleluya rero niba Uwiteka akwishimira muri kino gihugu cy'amasezerano muri runo rugendo muri kuri runo butaka utuyemo aha hantu uri uru rugendo turimo rwo kujya mu gihugu cyo mu ijuru niba Uwiteka akwishimira ni urugendo rugoye ni urugendo rurimo ibitera ubwoba byinshi ni urugendo rurimo indwara ni urugendo rurimo impfu ni urugendo rurimo za gereza ni urugendo rurimo ibitera ubwoba by'uburyo bwose ariko gakondo yawe ni iyawe Imana yaguhaye uzayigeramo ntucirwe intege ntucibwe intege n'ibyo wumva ntucibwe intege n'ibicantege bitandukanye niba Uwiteka akwishimira wowe icyo usabwa gukomeza urugendo uyu Kalebu rero ni umwe mu bavuze ayo makuru iwe na Yosuwa ni we bavuze ayo makuru Abisirayeli barahumurika imitima isubira mu nda rero Mose yumvise aya magambo aravuga ngo Kalebu ubaye umwe mu bazaragwa gakondo ya Abisirayeli uyu mugabo rero binjiye mu gihugu cy'i Kanani vuga ngo amena hari igihe mwinjira mu masezerano abo mwasenganye bakakwibagirwa hari igihe Imana itanga imitsima abamaze kuyitegura kugira ngo nawe urye bakibagirwa kuguhamagara ko nawe uhari hari igihe ibisubizo biza ababiharaniye rimwe na rimwe bamwe bakibagirana ariko nagira ngo mubwire mu masezerano mu migisha mu by'Imana izaguha ntuzajye wibagirwa abo mwabanye mu butayu ntuzajye wibagirwa abo mwababaranye ntuzajye wibagirwa abo mwanyuranye mu bihe bikomeye Yosuwa yaragabanyije kuko niwe ari umukuru agabanya inzu ya Isirayeli yose imiryango yose abahereza imisozi ni imisozi ubundi umwaka ushize njyewe niwe nari nise umwaka wo guhagarara ku musozi wanjye yaragendeye muri aya mateka kandi Imana yaduhaye umusozi uyu musozi duhagazeho ni umusozi wa religion ni umusozi w'iyobokamana Imana iduha aho duhagaze ubu turahagaze uyu ni umwaka twise umwaka wo gutekereza neza kuko ibitekerezo byiza bibyara ibintu bikomeye uyu ni umwaka tugomba gufunga indi mitekerezo yose mibi yinjira mu mibiri yacu kuko iyo ubwonko bwamaze kwangirika n'imitima irapfa amena rero Yosuwa yibagirwa Kalebu Kalebu aramwegera aramubwira ati mwene data muhirwa wibagiwe ko mu bantu Mose yamagaye agatuma cumi na babiri tujya gutata igihugu cy'i Kanani icumi baje bakavuga aya makuru njyewe nawe ari twe twahumurije ubwoko bwa Isirayeli uwo munsi Mose akavuga ngo nanjye mbaye umwe mu bazaragwa igihugu none rero nanjye nkeneye umugabane wanjye Kalebu aharanira gakondo yiwe vuga ngo amen uyu ni umugabo waharaniye gakondo ye iyo aryama nibyo jambo ushaka kuvuga iyo yicecekera
iyo agera ikanana gatuza akavuga ngo ah Amerika nayigezemo si Amerika se nayigezemo ubwo nabonye imodoka yanjye n'akazi kanjye byarangiye nibyo ngibyo cyangwa se ngo ishuri naribonye akazi nakabonye cyangwa se byarangiye nageze aho nashakaga akituriza icyo gihe wari kubaye nuko Kalebu yari amaze kugera ikanana ariko ari umusirikare yari indwanyi kandi yari mu batasi 12 bari baratasi igihugu yarazi icy'Imana yamuvuzeho vuga ngo nzi icy'Imana yamuvuzeho nzi icy'Imana yamuvuzeho Imana ya Isiraeli muri iki gihe yanyuraga muri Mose kandi Mose aravuga ngo Kalebu uzahabwa gakondo ya Isiraeli nzi icy'Imana yamuvuzeho vuga ngo nzi icy'Imana yamuvuzeho Imana yimbazo icyo ngicyo rari Imana yakuvuzeho ugiharanire nicyo jambo nshaka kuvuga ndagira ngo subizemo abantu intege mbakangurire guharanira gakondo zanyu icyo Imana yakuvuzeho ni umugabane wawe wowe wenyine wawibuza gusa ariko Satani nta mbaraga ifite yo kukubuza icyo Imana yakuvuzeho wowe wenyine warangara gusa niba yaravuze yuko uzuba ku rugo uzarwubaka niba yaravuze ko uzabyara uzabyara niba yaravuze ko uzatunga uzatunga niba yaravuze ko uziga amashuri ukayasoza uzayasoza niba yaravuze ko izakura imbago zawe izazagura niba yaravuze ko izagutsindira urubanza ruri imbere yawe izarutsinda niba yaravuze ko izarwanya abanzi bawe izabarwanya niba yaravuze ko uzakira indwara ziri mu mubiri wawe uzazikira niba wizera ijambo ry'Imana ukemera yuko Imana igena ibihe ikagena n'ibizaba ku bantu ibyo bintu Imana yakuvuzeho bizasohora vuga ngo amen haleluya haleluya Kalebu aravuga ngo mu bagabo bahawe gakondo ya Isiraeli nanjye mbarimo mu gihe cya Mose ariko Yosuwa tugeze i Kanani igihugu twaje gutata none urabagabanyije njye urandetse Kalebu yanga kwicara nubwo yari yamaze kugera mu gihugu cy'amasezerano iki ni igihugu abantu bavuze ngo bajemo bakizamo ndetse twakigezemo ariko si igihugu cyo kuza ngo twicare gusa ahubwo ni igihugu cyo kuza tukavuga ngo ndinde ndashaka iki ndashaka umusozi wanjye ndashaka najya wongira nibyo Kalebu yaharaniye ntabwo avuze ngo nageze gusa muri Amerika rero bene data igihugu kiri imbere yanyu icyabaye ni iki Kalebu abwira Yosuwa turi ku ijambo rivuga ngo haranira guhabwa gakondo yawe apana kwitirirwa gusa Amerika gira umusozi uhagarareho uyu ni umusozi ndi kuvuga njyewe n'uyu musozi w'urusengero niwo duhagazeho ni umusozi w'idini w'iyobokamana wa religion mu misozi ivugwa uyu ni umusozi wa religion w'iyobokamana twarawuhawe niwo duhagazeho twebwe rero muri uyu musozi duhagazeho twamaze kwinjiramo reka gusa kuza uvuge ngo namaze kugera mu rusengero ndicara icyo nshaka kuvuga ni iki haguruka muri uno rusengero uvuge ngo umusozi wanjye ni iyi mikoro yo guhimbaza Imana umusozi wanjye ni piano nazicurange umusozi wanjye ni iriya drum irangoma ngiye kuyivuza umusozi wanjye ni iriya kamera ya projecteur ngiye kuprojecta ibintu mukora umusozi wanjye ni ukuza ngavuga ijambo ry'Imana ni ukuririmba ni ugukora ku protocol ni ukuba umudiyakoni ni ukuba umuvugabutumwa agasohoka akabwiriza ubutumwa hanze ni ukuramya Imana agashyira indirimbo hanze ni ugukora ibintu bitandukanye haleluya umusozi w'iyobokamana n'uyu mwiri duhagazeho ariko uri n'ibice bitandukanye twamaze kugera i Kanani twamaze kugera mu gihugu Imana yadusezeranije ariko dusabwa gukora reka kuryama vuga na Kalebu uze ubwire Yosuwa umubwire ngo Imana yavuze iki kintu nanjye rero ndashaka gakondo yanjye ndashaka nanjye icyo nkora ndashaka nanjye icyo Imana yasezeranije Yosuwa aravuga arabyibuka arangije aravuga ati rero bamuha aho bita i Heburoni kandi Heburoni bahaguhaye hari hakiri abantu batuye uyu musozi ntabwo bari barigeze baburwaniraho wari ugituwe n'abantu babo Kalebu aragenda wenyine ajya ku musozi w'i Heburoni ararwana aratsinda yirukana abantu bari batuye uyu musozi awuturaho yabwiye Yesu aramubwira ngo uko narwanaga cyagiye gifite imyaka 40 zambaraga nari mfite igihe Mose yadutumaga gutata igihugu cy'i Kanani nari ngifite imyaka 40 kijyari hashize imyaka 40 yindi arabwira ngo zambaraga z'Imana zari ziri muri njyewe n'uyu munsi ufite imyaka 80 izo nizo mbaraga gifite aragenda ajya kurwana aratsinda ahantu umusozi wiwe reka kwicara
reka gusa kurebera muri iki gihugu cy'amasezerano kuri uyu musozi duhagaze imbaraga z'Imana zari muri wewe ugituye aho ari utuye hose izo mbaraga z'Imana zigomba kuba zikiri muri wowe niba warasubiye inyuma garuka kugufatira Kanani irahari gakondo irahari ariko ifite abanyamahanga bayituyemo ugomba nawe kumenya ko ari yawe ukayirwanirira bishyira mu buryo bwumvikana amasezerano arahari y'Imana ku buzima bwawe ariko amasezerano arabagarirwa ndetse umugambi w'Imana wo kukugirira neza urahari ku buzima bwawe ariko iki ni igihe cyawe cyo kugukorera no kugukurikirana murabyumva ibi ngibi ndababwira ngiye byumva cyane ndabyumva ndumva meze nk'umuntu nange urimo kubibwirizwa Kalebu arahaguruka ajya kurwanira umusozi we aratsinda arawufata uyu munsi wa none turamuvuga yawe i Heburoni Heburoni afite amateka sishakwagarukaho nyuma ya Kalebu ibintu byinshi byarabaye ariko yaze kuryamirwa yanga guceceka avuga icyo Imana yavuganye nawe abibwira Yosua Mose yari yarapfuye rero nawe ageze hano mu migisha yawe mu masezerano yawe niba ufite icyo ugomba gukora mu zima no mu buzima busanzwe no hanze ntabwo bizizana bizagusaba ko ubiharanira ubirwanirire ukora icyo bisaba cyose asigaye ikimara kuvuzeho uzakigeraho urugendo rwacu ruragarukira mu ijuru turimo turajya mu ijuru reka duhaguruke dusenge Imana amagambo navuga duhagaze turimo turajya mu ijuru niyo gakondo yacu Pawulo aravuga ngo ariko twebweho iwacu uri mu ijuru aho niho dutegereje umukiza yuko azaza uzaza guhindura imibiri yacu yo gucishwa bugufi akayishushanya n'ubwiza bwe iwacu ni mu ijuru abajyayo bameze bate bibiri navuga ngo Imana dukwiriye kuyisenga ukuri no mu mwuka kuko Imana ngo ari yera natwe ngo dukwiye kwiyeza ngo dukwiye kwiboneza dukwiye kwitunganya gakondo yacu duharanira ni mu ijuru aho se n'iminsi turatuye turabageze turatambuka ariko rero abajya mu ijuru bagira gakondo yabo bwite y'ijuru bagira nuko bitwara ni ukuvuga ngo rero turaharanira gusingira icyo Kristo yadufatiye icyo Kristo yadufatiye n'ubwami bw'Imana Pawulo niko yavuze ngo ndasingira icyo Kristo yafatiye ngo ndaharanira kugifata ariko ngo sindagihabwa ariko ngo icyo nzi nibagirwa ibiri inyuma agafata ibiri imbere uyu ni umwanya rero kugira ngo dusenge Imana muri iyi gakondo ijambo riravuga ngo haranira gufata gakondo yawe muri gakondo kugira ngo uyifate unyura mu ntambara unyura mu rugamba unyura mu bibazo unyura mu bigeragezo unyura mu biteye ubwoba bitandukanye ariko ubitsinda kubera ko ijambo ry'Imana riba riri kumwe nawe ijambo riravuga ko ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Imana imurinda muri byose ndetse Kalebu yahawe gakondo ye yanze guceceka yanze kwicara yanze gusa kuryoherwa n'ibiri mu gihugu cy'i Kanani ahubwo aravuga ngo nanjye hari icyo Mose yavuze ku buzima bwanjye hari icyo Imana yavuze ku buzima bwanjye icyo kwicura kizi muri iki gihugu cya Amerika tekereza neza nurangiza wange ibishaka kukuriganya no kugutwara umugisha wawe asigaye ukora icyo bisaba kugira ngo uzahabwe gakondo yo mu ijuru ijambo ry'Imana ribaho umugisha Imana ibane namwe cyane waranira gakondo yawe ukora icyo bisaba urwari intambara Imana iri kumwe nawe witware nk'uko abajya mu bwami bw'Imana bitwara niba arawutsindwa wisuzume uvuge ukore ugendere ubushake bw'Imana reka dusenge isengesho ryo gusaba imbabazi ku bantu bacitse intege ku bantu bananiwe kurwanira gakondo yabo ku bantu bananiwe guharanira icyo Imana yabafatiye ku bantu bananiwe kuvuga bati i Kanani nanjye ndajyayo kandi ningerayo sinceceka ahubwo ndasaba umugabane wanjye ongera usaba umugabane wawe kandi uharanire kuwinjiramo ijambo ry'Imana ribane nawe Mana ya Isirayeli Mana ikomeye Mana y'imbabazi Mana y'urukundo tuje imbere yawe muri aka kanya abantu bacitse intege abantu basubiye inyuma mu mitima yabo abantu bananiwe gukurikira urugendo rujya mu ijuru hari byinshi byadutsinze hari byinshi byatunanije natwe turangije turaceceka ariko uyu munsi wa none ijambo riravuze ngo duharanire gakondo yacu uko Kalebu yayiharaniye uko yageze i Kanani akareka guceceka ahubwo yabona bagabanyije abandi babahaye imisozi ariko we bamwibagiwe aragenda yegera Yosua aramubwira ngo Yosua wibuke icyo Mose yavuze ubwo twajyaga gutata igihugu cy'i Kanani tugarutse nanjye nkavuga amakuru meza amakuru y'ihumure ubwoko bwa Isirayeli bwahumurika tukaza tukaba twarageze i Kanani wibuke rero icyo Mose yavuze Yosua amuha umusozi
Kalebu yahawe i Heburoni aragenda ararwana atsinda bari bahari mu izina rya Yesu Kristo. Reka natwe uduhe imbaraga zo kurwanira gakondo yacu, imbaraga zo guhangana n'ibiri muri iyi si, guhangana n'imbaraga z'umwijima, kandi turazitsinda kuko uri kumwe natwe. Tuzagere muri gakondo yacu ari byo juru wadusezeranije. Tukiri hano mu isi, Mana uduhe imitekerereze yagutse, uduhe Mana umwete wo gukora, umwete wo kwita ku byo witaho, umwete wo gusohoza amasezerano n'amategeko wadusezeranije kugenderamo. Urakoze Mana yacu, reka uduhe imbaraga udutsindire ibidutsinda, uduhe imisozi yo guhagararaho, uduhe Mwami imbaraga zo kugera mu bwami bwawe nk'uko Kalebu yabonye Heburoni. Natwe tuzabona ijuru mu izina rya Yesu Kristo tugukomeye amashyi. Amen.